Shalom shalom, ndabashuhuje inshuti zanjye, maze igihe ntaboneka, maze igihe ndwaye, ariko ndashima Imana ko nongeye kumva mpumeka umwuka w'abazima, ndashimira abavandimwe, ndashimira inshuti kuri channel yanjye babashe kuhagera mwese ndabashimiye, ni igihe kinini gishize ariko ndashima Imana, ndashima Imana abo twabanye, abankurikiye, ndabashimiye, nabonye hari abashyizeho commentaire, hari abahaciye rwose narabashimiye, hari abagiyeho batukana nabo narabashimiye, buriya hari umuntu nyine utabyuka neza akaba wumva yatukana kandi umuntu atanga icyo afite, ni ukuri ndabashimiye, Imana ibahe umugisha, numvishije nashima Imana kuri uno mwanya, reka tubanze dushime Imana. Ndagushima Uwiteka Imana nkuru, ndakuneze kuri uno mwanya, nkushimire neza n'urukundo rwawe, nkushimire kugira neza no gukiranuka kwawe Data, nshimiye kuri Imana nziza idukunda kandi itwitaho, ndagushima ko mu gihe cyose gishize Mana wabanye nanjye, wavanye n'ababasha kunkurura cyane kuri channel yanjye ya Shiro Barakari, Mana ndakwinginze kugira ngo uhe buri wese umugisha Uwiteka Imana, nanjye nguhe umugisha, ugire neza buri wese kandi Mana dusengeye abantu bakumenye n'abatarakumenya kugira ngo bigaragarize. Mu gihe gishize twamuhize igihe cyo muri Pasika twizihiza umunsi mukuru wo gupfa no kuzuka kwawe, waradupfiriye twari abanyabyaha, twari abadakwiriye kugira imbabazi, ariko urazitugirira uritanga rimwe rizima, tubera igitambo kizima Data, wagize neza Yesu turagushimiye, urakoze rero kubw'uno mwanya uduhe umugisha Data, uhe umugisha buri wese ujye ubasha kunkurikira, kandi Mwami nsaba Uwiteka Imana urukundo rwawe kugira ngo ukomeze mu bantu bawe wiremeye, wibutse buri wese Uwiteka Imana uburyo ki akwiye kubaho atunganye kugira ngo mu gihe gikwiriye Yesu nuza gutora igitero ntazakubone. Urakoze kutumvisha, urakoze kutugira neza, tugusabe tukuze mu isengesho, murakoze, amen. Ndashima ineza yawe, ndashima urukundo rwawe, ndashima imbaraga zawe, niki cyantera Mwami wanjye kutagushima, nta na kimwe gihari, niki cyatuma nkuvuga nabi Mwami wanjye, nta na kimwe gihari, ntacyo mbanda kuvuga neza, nta na kimwe gihari, cyatuma nkuvuga nabi, nta na kimwe gihari, ndagushima urukundo rwawe, Yesu warandwaye uramvura, Yesu nana nabona imbaraga, nta na kimwe gihari, Yesu niwe mbaraga zanjye, Yesu ni ubuhungiro bwanjye, nta cyatuma ntagushima, Yesu niwe mbaraga zanjye, Yesu niwe gakiza kanjye, nta cyatuma ntagushima. Umwami w'amahoro wanjye ugira neza Yesu, uri ibyiringiro byanjye, narandwaye urankiza, ayo niyo mahoro yanjye, nzaguma mu bikari byawe, uzanshoboza iminsi yose, ndavuga ineza yawe Yesu, ugira neza narayibonye, ndavuga ineza yawe Yesu, ugira neza narayibonye, iby'isi Mwami Yesu, biduca intege n'iby'uyu munsi, ariko ni igihe gitoya. Amen. Wanashimaga Imana nuko numvaga nari maze igihe cyo gusarara, hari nagira ngo mbashe guca kuri channel yanjye kugira ngo mbashe kuba nabasuhuza, mbashimira Imana mbabwira ko nkibakunda, mbashimira Imana mbabwira ko nkibatekereza, nuko Imana ishimwe. Ni ukuri dukomeje gushima ineza y'Imana, dukeneye gushimira urukundo Imana yaduhaye, Imana yatugiriye neza, ndacyaha Imana icyubahiro ku bw'agaciro yaduhaye, yarankunze nawe iragukunda. Ni ukuri maze iminsi ntekereza Pasika, ntekereza urupfu rwa Yesu no kuzuka kwa Yesu, nsanga ko amaraso Yesu Kristo yameneye Golgotha ku musaraba yari amaraso y'agaciro gakomeye, ariya maraso niyo yatumye mpura nawe tuba. Abantu tuba bizera, tuba abakirisitu kubwo kwizera Kristo. Twebwe ntacyo twari dufite twari kuzatanga cyari kuzaduhindura abana b'Imana, ariko duhindurwa ab'Imana kubwo kwizera, abari kure kubw'amasezerano. Yesu Kristo yaritanze rimwe n'iziba kugira ngo natwe twitwe abana b'isezerano. Imana nishimwe. Yesu rero ndamushima kubwo urukundo yadukunze, akankunda ntabikwiriye. Yesu aranyitangira ntabikwiriye. Inshuti zanjye, bantu b'Imana, maze iminsi ndeba kuri channel ugasanga nk'umuntu aragiye agize ikibazo cyo kuba yagenda agatukana kuri channel. Nagerageje kujya mbahereza nimero kugira ngo umuntu uzakenera kuyitora azampamagare ufite ikibazo. Gusa nsanga ari ikibazo, kuko burya iyo umuntu ajya nko kuri channel akagenda agatukana, ni uko aba afite ikibazo. Kandi ni ukuri njyewe nabasha kumufasha hamwe no gusenga Imana, yampamagara nkamufasha. Ashobora kuba wenda ari nk'umuntu uza akashaka yagenda akihindura izina akagenda agatukana, ariko mu by'ukuri ndizera ko nga kuri channel yanjye nasizeho nimero. Ni byiza burya abantu bakumburanye baraganira, iyo abantu barakumburanye barahura. Ndagukumbuza rero mwene data, muntu w'Imana, we wabunaniye mu rugendo, wumve ko igihe dusigaje mu isi ni gitoya. Umuntu wese yagombye kwitunganya. Waba ufatanya na mwene se ikibazo ukuva wakwitunganya, ko ntabwo byoroshye. Isi ya none, isi iragenda iri gucundacunda abantu, iri kugenda ibabuza uburyo bwo kugira ngo bahagarare neza mu Mana. Ariko igihe ni iki ngiki, buri wese yagombye kwisuzuma, agasuzuma uruhande arimo, ukareba uburyo ki urimo, ukareba uburyo ki ingeso zawe zimeze muri ino minsi ya none. Ni ukuri ni igihe cy'umuntu mu ruhande rwe, haba mu miryango, haba mu matorero, ahantu hose waba urumva ko uri umwana w'Imana, igihe cyo kwitunganya ni iki ngiki, igihe cyo kwigenzura ni iki ngiki. Aho turi kuvugira ubu ngubu, ndi bagiye kwa muganga, nyumvishije bumvamo ndabona kugira ngo ninjire mu nzu nabanje nkashima Imana. Naho ndi ndebye, ndi kureba hanze ukuntu uburyo ki hameze, ukuntu ibiti, umuyaga, ukuntu buriho byose, ndeba ubunini bw'Imana, ndeba iby'Imana dukoreye, nsanga ni byiza. Kuba nkihumeka n'umwuka w'abazima, numvisha ari ubuntu bugeretse ku bindi. Si uko ntaciye mu bikomeye, ni ukuri pe, si uko ntaciye mu bikomeye, ariko n'ahandi hari ibyo waciyemo. Gusa iyo tuzi ko inzira z'Imana zizagendwamo n'abakiranutsi b'Imana, ni ukuri ijambo ry'Imana ryo ryambwiye ngo iyo nzira ngo izaba nyabagendwa, ngo nubwo ngo abantu ngo baba ari abaswa, n'umuntu yaba ari umuswa, wa muswa utarigeze ugera mu ishuri, wa muswa utarigeze ugera ku ikaramu cyangwa se ku itushi, uwo nguwo azayicamo. Birakwiriye ko umuntu wese yigenza mu gihe cye arimo, akareba inzira arimo gucamo muri kino cya none, ukareba ntibibe ibigeragezo bibasha kuvuga ngo byagusubiza inyuma, ntibibe intambara. Umwana w'umuntu yagusubiza inyuma ukamutekereza ukamutindaho, ariko ntabwo bikwiriye kugira ngo utekereze ku mwana w'umuntu umutindeho. Umwana w'umuntu ashaka kukwanga, ariko we ntabwo bikwiriye ko wowe wamwanga. Umwana w'umuntu yaguhemukira, wowe ntibikwiriye ko wamuhemukira, ahubwo utumbire igororota ku musaraba. Ni ukuri kugira ngo tubashe guca mu nzira yo kwera no gukiranuka. Imana itugirire neza. Ntabwo kujya mu ijuru bigomba kuba ari ikivunge, oya. Kujya mu nzira ni inzira ntoya, niko ijambo ry'Imana ritubwira, ariko uzabasha kuyicamo, kuko mu nzira habaho umuhanda, hakabaho n'akayira k'amaguru. Burya akayira k'amaguru ntabwo imodoka yabasha kugacamo, kereka imodoka yayebye cyangwa yatwawe n'umusinzi. Twebwe rero imodoka turimo, turi muri Yesu. Yesu ntabwo azatuyobya nitumwicaramo neza, kuko nubwo waba uri umuswa, nubwo utari wigera mu ishuri cyangwa se ngo urikandagiremo, ariko inzira yo kwera n'iyo gukiranuka izacishwamo n'abera. Kandi ni ukuri iyo nzira ngo nubwo umuntu yaba ari umuswa azayicamo. Haleluya! Imana itugirire neza, Imana iratuzi. Njye nari ndi mu gihe cyo kugira ngo nshime Imana, kuko ishimwe ry'Imana numva muri njyewe hari icyo rijya riyongerera mu mutima wanjye, hari aho rijya ringeza. Nawe sinzi ishimwe ufite wenda muri iki gitondo cyangwa se kuri uno mugoroba, bitewe n'aho ubarizwa. Njyewe nashimaga Imana. Imana iduhane umugisha kubwo kumva ko nari maze igihe hari umubiri wanjye utameze neza, nkamara iminsi numva hari kuri channel yanjye nagombye kuba naraciyeho nk'inshuro nkizenga, ariko ntibinkundire. Ubwo ni muri urwo rwego nashimaga Imana. Imana ikomeze kubagirira neza. Ndacyariho kandi ndacyahumeka. Hari umuntu ushaka kukwivatura uriya muntu niba ataramukaga, ariko ndariho, ndi guhumeka, ndashima Imana. Ni ukuri Valentine ndi muzima. Ku bamenyereye ahari ndumva muzi ko nitwa Valentine, kuba atanzi niko nitwa Mukarugera Valentine, ndi umubyeyi Imana yagiriye neza, ni ukuri, kandi ndashima Imana aho ndi, kandi Imana nzahora nyishima. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Haleluya! Yesu wacu agira neza. Nzakagendana, nzakagendana, bagakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzakagendana njyewe, nzakagendana mu gakiza k'Imana we, nzakagendana. Nta nubwo bantuka bakanansebya, agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana mu gakiza k'Imana we, nzakagendana. Nta nubwo bansebya bakansuzugura, agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana mu gakiza k'Imana we, nzakagendana. Nubwo naba muri neige ndetse ikaba nyinshi, agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana njyewe, nzakagendana mu gakiza k'Imana we, nzakagendana. No mu mvura y'amahindu nzakagendana mu gakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana mu gakiza k'Imana we, nzakagendana. Nubwo insengero bazifunga nari bakazikuraho, ngo agakiza nawe nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nubwo wabaza amakuru ugashaka kumenya n'ibyanjye, agakiza k'Imana we nzakagundira. Nzakagendana, nzakagendana mu gakiza k'Imana we, nzakagendana. Nubwo wandoga ntabwo bujya bumfata, ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakugumamo Yesu, uri uw'akamaro, ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana njyewe, nzakagendana ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we nzakagendana. No mu mbeho nyinshi njyewe nzagumamo, ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nubwo nabura ibyanjye ndetse nkaguma njyenyine, ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana ngo agakiza k'Imana we nzakagendana. Haleluya! Amahoro y'Imana abane namwe, inshuti zanjye, ndabakunda. Shalom, shalom.